mugire weekend nziza abakunzi ba Afrizone. Uyu munsi tumaze iminsi twumva amagambo atari meza akomeza kuvuga ati nta myaka ijana, ariko se amagambo yakomotse ese ayo magambo ubundi asobanuye iki? Ese ku rubyiruko rubivuga bazi icyihishe inyuma y'ayo magambo? Ese ababyeyi babo bumvishe bavuga ayo magambo babafata bate? Rero ibintu byose byo kuganiraho. Ijambo ryatangira mu mafilime rivugwa, ndumva ari Rocky wari kurikoresha cyane, akabivuga muri filime bitewe n'uko arimo arareba iyo filime abivuga atebya, ko yabaga ari ugutebya kugira ngo abakurikiye filime bakomeze baryoherwe. Ni na byiza, ibintu byo gutebya buriya ni byiza cyane, binamara irungu, bigatuma n'icyo urimo uravuga n'abantu bakiyumvamo cyane kurushaho, kubera kuba wasa nk'uwashyizemo akantu kameze nk'urwenya. Ariko se iyo urebye umwana w'iki gihe, umwana uri munsi y'icumi, uri hejuru y'icumi, usigaye wumva izo terime, ntakumva ukuntu babivugamo, uburyo babivugamo bikantera impungenge. Ntamwe nk'ababyeyi muri bubashe gukurikira iyi video aho uherereye hose, ntibikuze gutanga igitekerezo aho muri comment, uvuga uko ubyumva, turatubwira n'icyakorwa kugira ngo iryo jambo niba ryakomeza rikavugwa, ariko abana barivuga ntirizabakurikirane, kuko maze iminsi numva ibintu nta nubwo biri no mu bana gusa, numvise byarafashe no mu bantu bakuze. Iryo jambo iyo ngiye ndyumvise hari ukundi kuntu ryumva. Wenda abana batoya bo bashobora kubivuga gutyo, ariko uko bigenda barikoresha igihe kirekire, bahura n'abandi nabo bakoresha igihe kirekire, iryo jambo rigeraho uko ryitwaga mu mibereho y'abantu bigasa nk'ibihindutse. Ugasanga wa mwana uvutse akaza asanga iryo jambo, hakaba n'abandi yabasanze gutyo, bikaba nk'umuco, bikarangira iryo jambo umwana uvuga ngo nta myaka ijana, bikazarangira iyo myaka ijana koko ugasanga ivuyemo nk'ubwihebe kuruta uko ryakitwa ijambo gusa. Ugasanga rya jambo rimuviriyemo, ugasanga afite imyaka runaka bitewe n'imibereho abamo, noneho wakubitaho n'uko avuze ngo nta myaka ijana, cyangwa se wumvise umuntu ubivuga nawe kumva ko ubuzima bwamurangiriyeho. Icyo nshaka kubabwira cyo ntarirarenga. Wowe ugifite imyaka mike hari icyizere, hari abavuye kure harenze aho wowe wavuye. Uwo wandi wabonaga akabona neza ubuzima bwe nta hantu buri, ariko uko agendaga yigira imbere yabonaga ko ibyiza biri imbere. Ureba kugira ngo ukoreshe ijambo nta myaka ijana, bavuga ko ibyiza biri imbere, kuko imbere ntawe uhazi. Yego wenda n'ibyo bibi bishobora kuba bihari, cyangwa se n'ibyo byiza bihari, ariko utangiye gucika intege mu minsi ya mbere, ugaca intege abarimo barazamuka nabo kuko urwo rugendo babona ko batazagera iyo bagera, bagacika intege mu rugendo, kandi wenda yari afite igihe gitoya cyo kugera ku byiza mu gihe gito. Kuko nta kuntu nakumva umwana w'imyaka 10, 20, 15 abivuga, ugasanga wenda n'undi afite 80, bakareba akabona n'ijana azayigira. Ariko wa mwana w'imyaka mikeya ugasanga watangiye gucika intege, watangiye kwiheba. Si no kwiheba gusa, no gusanga atari no kwiheba, ukabivuga ari terime gusa uri aho, wenda uri n'umwana wishoboye birashoboka, ataye ngo nta myaka ijana. Imyaka ijana wayibuzwa n'iki? Yego wenda ntiwarigezamo,
ariko iri munsi yayo wayigezamo ki cyangwa ukanayirenza birashoboka. Ariko se iryo jambo ni ngombwa kurikoresha? Ikintu nsaba abana cyane cyane b'urubyiruko bakizamuka, iryo jambo muryirinde. Ushobora kurikoresha gutyo ugasanga biroroshye mu biyobyabwenge, kandi biroroshye mu biyobyabwenge bikakuyobya ubwenge, ushobora no nta n'imyaka 5 ushobora no kumara. Ibyo byose no kugira confidence, ukagira icyizere. Kuko ubuzima twese twiberamo ni icyizere. Kugira ugira icyizere, hari wa muntu ushaka ikintu gishobora kumara irungu, kari abantu mukaganira b'inararibonye. Ibyo byose tubona ko iyo myaka 100 bavuga ushobora no kwiregezamo, kuko uko ugenda uganira n'abantu benshi batandukanye, byaba byiza ukaganira n'abantu banyuze mu buzima bugoye, kukigiye bakaba bafite aho bigejeje. Biri mu bintu bishobora kuba byagufasha kugira icyo ugeraho, ukagera ku iterambere utatekerezaga. Ushobora kuba umwana w'umukene utishoboye, ariko buriya ikintu cya mbere ko urubyiruko mutakunda kwegera abantu bakuru, kujya ugenda uganira n'abantu bakuze, hari inama ugenda ubakuraho z'ubuzima, bigatuma rya jambo uri gukoresha ugasanga ribaye amateka. Wenda impamvu njye mbivuze gutya, maze iminsi numva abantu biyahura, ugasanga hari mu mujyi bagiye hejuru y'inyubako biroshye hasi, wenda umukunzi we cyangwa umukobwa, wenda umusore yaramwanze cyangwa umusore yanzwe n'umukobwa, ugasanga bimubereye ikibazo. Kandi buriya icyo utazi ni kimwe, iyo ufashe icyemezo cyo kwiyahura uragenda nibyo, ariko buri ikintu wirengagiza ni kimwe. Buriya umuntu wiyahuye nicyo cyaha Imana itajya ibabarira abantu. Ibintu byose yabikubabarira, icyo cyaha ntiyakikubabarira, kuko wagenda ubundi wafashe icyemezo ukabitekerezaho ukiyahura, icyo cyaha ntikibabarirwa kuba wapfuye, nta gihe cyo kwicuza ugira. Ariko ushobora kureba ibibazo bikugarije, ukareba urungano murimo mukaganira, wabona nta nama nzima bakuraho, ugashaka ahari munsi yawe cyangwa ari hejuru yawe, kuko harimo abantu baba bakurusha experience y'ubuzima. Ushobora kubegera ukahakura inama y'ubuzima, ya magambo y'ubwihebe akarangira. Bene birashoboka ko ushobora kureba ukabona ubuzima bwararangiye, ariko wa mwana wemeye agatinyuka akagenda akegera umuntu runaka. Ushobora kuba umwana w'umukene akegera umuntu w'umukire, ubona wenda ubuzima bwarakugoye, ariko wakegera uwo muntu mukuru, birashoboka wenda ko ari n'akazi wabuze. Ariko niba tubuze akazi kajyanye n'ibyifuzo byacu, ntabwo bivuze ko ubuzima buba burangiye. Ahubwo ushobora kuza ukegera nk'uwo muntu, uri umushomeri nta kintu ufite, ukaganira, cyangwa ugafata umushinga runaka ugaporopoza uwo muntu w'umukire ufite amikoro. Harimo abantu bafite amafaranga ariko babuze icyo bayashoramo, bareba bakabona hanze ntacyo bashoramo, ariko mujye mukaganira, ukamubwira intumbero yawe, ukamubwira icyerekezo cyawe. Ntekereza ko utamuva imbere nta kintu wungutse, nawe utakunguka amafaranga wakunguka igitekerezo. Ushobora no gushoramo aya mafaranga ugakora ukiteza imbere, nawe ubwawe ukagira ikintu wigezaho, kandi na wa mukire waba ufite amafaranga watinyaga kuyashora nawe akunguka, mwese mukunguka icyarimwe. Ukungura uwo mukire amafaranga yakunguka yabonaga nta murongo, nawe ukiteza imbere, nawe ukamukuraho igishoro cyangwa se ukamukuraho amafaranga agutunga ya buri munsi. Ubuzima bukendereye, niko ubuzima bw'isi tubaho. Nta muntu wigira, utangiye kwitekerezaho ku giti cyawe, watangiye guta umurongo, confidence iba yabuze y'ubuzima. Niyo mpamvu buriya umuntu ufata icyemezo cyo kwiyahura agenda munenga cyane, ariko ntabwo wakabaye wiyahura. Ushobora gusanga hari abakurusha ibibazo hanze,
nose niba wiyahura utari umushoramari nta kazi ufite, hari umushoramari uraruhangayitse akarara akora bizinesi ze akarara adasinziriye, kandi wowe uri aho wenda nta n'icyo ukora, uri aho wenda acyatungwa n'umuryango w'iwanyu, nta kintu wowe wabasha kwikorera, ariko ntabwo byakubuza kuba ushobora kuza ukegera nk'umushoramari runaka ahora mu kazi kenshi, yenda kubabonera umwanya biba bigoye, ariko ushobora kumucongo ukazashakisha amakuru y'igihe ahugukira, ukegera umukire ukavuga ati njye nabonye ukuntu ukora ariko njye naza nkagufasha, bashobora kuvuga ati ntaguhenda, ukagenda ukamufasha. Iyo umufashe akabona utanga umusaruro utanze, nawe afite ubwenge arareba akayungurura akavuga ati uyu muntu hari ibintu amfashije, hari ibitekerezo arimo aranyungura muri bizinesi yanjye, nareba ukuntu mvunika, akaba yanakugira n'umuyobozi w'iyo bizinesi, ukabona amafaranga mu bundi buryo utatekerezaga. We ntuzihebe ufite amashuri make cyangwa se ngo umeze gutya na gutya, cyambere ni ugukoresha umutwe. Iyo ufite umutwe ukabasha gutekereza neza, muri iki gihugu wabaho ndetse no ku isi ariho hose wahaba pe. Ibyo jambo ry'ubwihebe rwose turireke, ngo nta myaka 100, ntabwo uri Imana ifite icyo yakugeneye, nuko wavutse irabizi, nuko uzabaho irakuzi, ahubwo wowe gira icyizere. Ndagusaba kugira icyizere, ugira icyizere nibwo bukungu bwa mbere uzaba afite kurusha ibindi byose. Kandi igihe cyo nkubwiye ni ukuri, niba wari uwo muntu wigunga cyane ukaba waburaga uburyo ki ushobora kuba wakwegera abandi ngo muganire, rwose ndagusabye gerageza byatangiye ubyitozo, kuko ubu kuri iki gihe aho isi igeze, iyo ufite inshuti ukaba ufite abavandimwe ukaba ufite n'abandi bantu ku ruhande mushobora kuba mwaganira, ahubwo nibwo bukungu bwa mbere ufite kuri iyi si. Tangira witoze ubwo buzima, umara kubwitoza uzagaruka muri iyi video ushyiremo comment, cyangwa se niba ari experience ufite kuri ubwo buzima urashyiramo comment, kugira ngo arimo arumva iki kiganiro banakireba bagerageze kuza gusoma izo comment zanyu, mwajye mushyiramo namwe mumfashe kuba mwagira ubutumwa mubasigira, kuko jyewe ikintu nkeneye nkuko mu nsanganyamatsiko y'iyi YouTube channel iravuga ati tubereyeho kubahereza umurongo mwiza ushobora kuba wabafasha mu mibereho ya buri munsi, bikajyana n'imyidagaduro, kuko buriya ntago wakidagadura wigunze. Iyo umaze kubona icyerekezo cy'ubuzima nibwo unanidagadura ukishima, ukavuga ati nishimiye byiza nagezeho, bimeze gutya na gutya. Niyo mpamvu twafashe imyidagaduro tuyihuza n'imibereho. Niyo mpamvu kandi nari maze kubona ko abantu benshi bagiye banyandikira, n'ubu barimo bakinyandikira ku bindi biganiro tuzakora. Hari byinshi yagiye mbagezaho, bagiye mbona message ivuga ko hari icyo byabafashije, kandi nawe turagusaba wowe ukurikiye Afrizone wakora subscribe aho hasi, ugakora like, ugatanga commentaire aho hasi, kugira ngo niyo comment yawe, kuko hari bifasha wa muntu ya comment ushyizemo hari abasubira inyuma akazisoma, nanjye mfata umwanya nkazisoma nkareba ibyo mwanditse, nkareba n'ibyo n'insanganyamatsiko mwasabye ko nazabaganirizaho ubutaha, hanyuma nkagenda nkabyegeranya nkabibategurira kugira ngo nkabigezaho abandi, kuko intego ngiye mfite kuri iyi channel nuko nibura umuntu akora uko ashoboye kose ubu buzima tubamo akagira abantu bakuramo isomo, ko ngiye birambabaza cyane imibereho y'urubyiruko. Wenda nanjye ndacyari urubyiruko, wenda ndi hafi kuruvamo, ndabona imyaka mike yo kuruvamo, ariko nibura tubasha kugira ikintu gisigarana mu mibereho ya buri munsi.
wenda icyo navuga ndimo ndasoza, ndagusaba kwirinda izo mvugo cyangwa wanazumva ntuziha agaciro, kuko impamvu nkubwira gutya, hari ibihugu byinshi duturanye bibamo intambara, wenda tuvuge nko muri Congo hari imitwe yabajengereje, uwo muntu nta na business yatekereza bitewe na miliyo atuyemo. Hari ibihugu byo muri Mozambique, hehe na hehe, hari ibihugu muri Afurika bifite ibibazo byinshi, afite ubushobozi bwo kuba yatekereza business yo kwikora, ariko yareba intambara zihoramo akabona ko nta hantu yahera ashyira business. None wowe ufite igishoro cy'amahoro, igishoro cy'amahoro ni igishoro gikomeye cyane abantu benshi batapfa kubona uri wese. Ura niba aho utambutse hose ushobora kugenda mu gihugu hose nta bodyguard, ukaba wagenda ahantu hose ukaba wareba imibereho y'ahantu hose, ukayifotora ukareba uko isi ititeye. Ushobora kuvuga ati wenda ntuye mu mujyi runaka, twubwire n'urugero ntuye i Kigali, ukabona Kigali biragoye kuhakorera. Ushobora kuza ukavuga ati kweki ntafata urugendo nkikoza Rwamagana, nkikoza mu Ruhango, nkikoza ku Gisenyi, nkikoza Rusizi, aho hose ukagenda ukareba ukavuga ati ahantu nkurikije aho Kigali mvuye cyangwa se utundi turere mvuyemo, kubera ko mpinduye miliye, ahantu hashoboka iki cyo gukora. Ese nta tunakura mu ntara ntuzana Kigali, ese nta kuri tuntu Kigali ntuzana mu ntara. Mbese ukareba ibishoboka, amafaranga arahari, ariko ahubwo uburyo bwo kuba wayabonamo nibwo busa nkaho buhishe, kandi kugira ngo ubushukirwe ni uko ubutembera. No mu Kinyarwanda avuga ati akanyoni katagurutse ntikamenya iyo bweze. Nk'urubyiruko rwose ndabasaba, wenda n'abakuru barimo barakireba iki kiganiro naho hari icyo bazakuramo, ariko ikintu cya mbere kiza imbere urubyiruko ntidukunda ibyo dukora, twirengagiza amagambo y'urucantege. Yego nanjye nkibibona muri uru rugendo rw'ubuzima nabonaga nta cyizere cy'ubuzima pe, avuga ati ubu umuntu azaba aha, ariko njye nabonye ko inzira ishoboka. Wenda nanjye sindi umunyabishoro byinshi, ariko nibura hari ibyo nsigaye nanjye ndeba nkabona ko bishoboka. Impamvu nafashe icyemezo nkavuga ati simbyihererane, nta mpamvu yo kubyihererana, reka nanjye mbibagezeho nk'urubyiruko, abavandimwe, inshuti, ababyeyi bose abareba iki kiganiro. Rwose ndabasaba murebe ikintu mwakora, wenda mushishikarize n'abana. Ushobora gusanga nk'umubyeyi yakirebye, ariko nakora uko ashoboye kose n'umwana we akirebe. Kandi ndabasaba kuba mwasharinga iyi video ukayigeza ku bantu benshi bashoboka. YouTube channel ni Afrizone, murayibona hasi aho. Ukore like, aho kugira ngo ukore dislike, kuko harimo bakunda gukora ama dislike. Aho kugira ngo ukore dislike ujye muri comment uvuga ati jye sinishimiye iki, ndanenga iki, ubutaha uzakosora. Kuko ikoze dislike simamenye icyo unenze. Iyo ukoze like menya ko bakunze ibyo twabagejejeho. Ndabasabye rero mugire ibihe byiza, naho ubutaha ndabashimiye. Amahoro y'Imana abane namwe. Bye.